Ikiganiro Celebrity of the Week uyu munsi turi kumwe na Ariel Wayz afite igitaramo agiye gukorana na Symphony turi kumwe mu myiteguro hano yaje muri sound check turagira ngo twumve uko ameze mbere ya concert turaza kwitegurana ibintu byose muraza kuba mubireba murebe se inyuma mbere yuko umuhanzi agera kuri stage biba bimeze bitse Ariel umeze gute uze neza cyane igitaramo kiteguye gute nimeriro cyane ndayari kubaho show ya live kabisa meze neza. Iki ni gitaramo gisobanuye iki kuri Ariel Wayz? Ni gitaramo gisobanuye byinshi ku muziki wanjye ko n'abavandimwe banjye twarakoranye twanyuze muri byinshi hamwe rero gutegura kino kintu tukabishyira no mu bikorwa ni ibintu by'agaciro. Ariko reka dukomezanye n'iyindi myiteguro ya Ariel. Ariel, nk'iyo ufite show gutya uba wumva umeze ute mbere ya show uba urumva muri wowe umeze gute ubundu burero ugomba nkimeze neza ariko nk'iyumpagaze nk'iyumpagaze ndi muri backstage ngiye kujyaho niho ngira ndamba nervous nyumva ndi kubabara mu nda kubera uko nza nyine harani njya kabisa biri seri ego ibintu byose bigahinduka ariko najyaho bikata birangira ni iki kintu kigugora mu kwitegura igitaramo mbere na mbere ni ukumenya icyo nzambara ariko iyo namaze kukimenya bihita biba byarangiye kuba practice so nta kibazo iyindi myiteguro yo nta kibazo imyenda bayangoye kabisa ubundi ni gute uhitamo imyenda wambara ufite abantu bagufasha cyangwa ni wowe ubyihitiramo bomba mpis ahabara haba hari abantu baba bafite imyenda rimwe na rimwe ndagenda nkahitamo nkabihuza ngiye ukwanjye ariko iby'umunsi byo ni n'abantu nabwiye nahaye design barayindodera Ariel ubundi ukunda kwambara style zitari z'abakobwa cyane kubera iki ntagari zitaraguze nizabantu bose nizabantu bose kuko jewe banumva nshaka gucimaka kuri icyo kintu kuko imyenda yose ipantaro ndayambara umugabo akayambara rero sinzi n'impamvu ituma bavuga ko nambara ibintu bitari iby'abakobwa nk'ejo bundi muri iriya video ya you should know wari wambaye nyine mu buryo budasanzwe ubona impaka zabaye ndende wari wambaye ibya gikobwa cyane washyizeho na makeup abantu nyine ntibahita babyakira kuri social media ibintu biracika wowe undi kiriya gitekerezo cyaje gute kugira ngo noneho muri iriya ndirimbo tukubone wahindutse kuriya washyizeho na wig ibintu tudasanzwe tumenyereye kuri Ariel Biranga nabikoze nk'abartiste urabizi tuba dufite byinshi dushaka kuvuga rero imyenda nayo ibiri mu yindi ibiri mu n'ikindi kintu gitanga message aba ari message ubwayo ukuntu winjiye ahantu usa ukuntu wambaye so impamvu nabikoze ni mu buryo bwo kuexpressing art yanjye no mu buryo bwo guhindura kuko hari igihe ibintu birambirana nkeka ko abantu bari babirambiwe kunambaraga ndavuga reka mbereke n'ibintu mwabimuzi ko nabyo nabyambara ni ibintu umuntu aba agomba change no guhindura kugira ibintu bitaba boring ego twitege kubona Ariel inshuro nyinshi witeye makeup wambaye na wig ubundi njyewe ntibakitega ibintu kabisa niyo ndabatungura buri kanya ibintu byawe byose ni ugutungurana nibyo byiza ariko uri kugira ngo abantu batakomeza bamenyera ibindi Ariel mu ijoro ryakeye twabonye wabaye umureyo uri officiel usanzwe ufana reyo
nakundaga football ariko ndeba abantu batumye nkunda rero n'abafana bayo. Ndeba ukuntu bafite passion kabisa y'ukuntu nyine baba bakunda nk'iriya ekipe byatumye nanjye nyine nyikunda kubera ukuntu abafana bareba baba bameze kabisa bafite vibe kabisa ewana kandi nanjye biriya bintu ndabikunda cyane so nahise nkundaga gutyo. Ni byiza cyane. Nkuko twabibasezeranyije imyiteguro yose ya Ariel mbere y'uko yitabira concert ya Symphony turaza kuyibagezaho. Ubu tugeze iwabo mu rugo agiye kutwereka imyambaro ari buze kwambara agiye kuri stage agiye gutaramira abakunzi biwe n'abakunzi b'umuziki muri rusange. Twagira ngo Ariel atwereke imyambaro ari bwambara tubwire uburyo yayihisemo abayimukoreye ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariel, iyi myenda uri bwambare ninde wayigukoreye? Iyi myenda ni aba designer ni benshi bitwa Mysteries. Niwe igitekerezo ni icyawe cyangwa nibo bayiguhitiyemo? Igitekerezo ni cyanjye. Byagenze gute kugira utekereze kuba wambaye gutya black? Bifite ikindi kintu isobanuye? Nkunda black first of all. Inkweto zo nyine kureba ibijyanye nyine drip kugira ngo yuzure. Inkweto ni Alexander McQueen bayize barayize. Ego. Ok, katureke Ariel agiye kwambara noneho duhite dukomeza tujyana muri show. Ariel, kuva mwatandukanya na Symphony nibwo mugiye kongera guhurira kuri stage, mugiye gukorana. Abantu barabyishimiye ukuntu bagutumiye muri concert yanyu kandi mutandukana, amagambo menshi yaravuzwe kumva iyo abantu bari kumwe bagatandukana haba hari amagambo menshi yavuzwe. Iki ni ikintu gisobanuye iki kuri Ariel, ku muziki we no kuri Symphony nk'itsinda bakoranye? Ni ikintu gisobanuye ibintu byinshi cyane kuko nk'abantu buriya kuko twarabikemuye ibyo ari byabaye ariko nk'abantu baba bakurikirana umuziki muri entertainment bose ntabwo ariko babimenya ko umeze neza se, you know. So niyo mpamvu twebwe twavuze reka dukore ikintu, dutegure ikintu gifite message kiri butange iri strong kuruta kujya mu ma interview. Muri make iki gitaramo gisobanuye ubumwe n'ubwiyunge bwa Symphony na Ariel. Happy kabisa. Kuki mwicaye mukiyunga nyuma mwaje gusanga ari ngombwa ko mukwiye kubana ko n'ubundi wenda niba ari ukwiyunga mwari no kwiyunga mbere, byagenze bite kugira ngo mwongere mwiyunge mwongere mukorane bya hafi? Twaje gusanga ari ibintu bibaho nyine byabaye, twicara hamwe turavuga ibyabaye ntabwo byatuma umubano wacu n'ibintu byose twanyuzemo nyine uhita upfa. Nuko nk'uko byagenze twabiganiye nk'abantu bakuru twabikemuye. Yego, ni byiza cyane ko muri abantu muhorana mu kazi n'ubundi mwakabaye mukorana bya buri munsi. Ariel, kuva watangira career solo yawe ugatangira kwikorera ku giti cyawe, kuririmba ku giti cyawe, wakoze ibikorwa byinshi bitandukanye, niki kintu wishimira uyu munsi wicara ukavuga ati kuva natangira uyu muziki kabisa? Ni byinshi. Icya mbere ni ukubona ukuntu umuziki untunze nta kindi kintu nkora. Ikindi ni ukuba mfite ikintu mfasha, ni ukuba mfite ikintu sinzi ukuntu nabivuga. Hari ukuntu umuntu agira nk'akabazo akaba yabura uko nyine yafasha undi muntu, numva kuri uru rwego ndiho umuntu ashobora kugira ikibazo ngo amufasha. Ikindi kuba umuziki wanjye ugeze ahangaha nta lebo ndimo, nta zindi mbaraga zikomeye cyane, ahubwo ari abantu bankunda banjye ba hafi twahuje imbaraga tugakora ibintu neza.
iki kintu twakiganiriyeho kare ariko ari atari kuri micro hagenda havuga ibintu byinshi bitandukanye kuri social media Ariel Wayz na Juno ibintu bitandukanye bira bintu yo ubibonye nta kintu byanyiza ku maranga mutima yawe nta kintu kimwe byangiza aho kabisa kuko niko babigomba kugenda kazi tuba dukora ntabwo byabura ubi managinga gute ni gute ukomeza kugomeza muri gahunda zawe n'amaranga mutima yawe ntahungabane ubigenza ute ni gute uruhangana nabyo ngira umwanya wanjye ngenyine atuza nka medita nibwira ko ari ko bigomba kuba byabaye twageze amahirwe yo kukubona uyu munsi turakubaza ibintu byose twifuza ubundi Ariel umubano wawe na Juno byagenze bite byagenze uko mwabibonye kabisa nta kintu kirenze nabivugaho mwari couple murashwana cyane ni kwakunda abantu baba batakibonana no wenda twari inshuti turaburana mwari inshuti muraburana ibyo bavuga mu rukundo cyane nibyo baba bashaka kubona ikindi nakubaza mu bihangano mu ndirimbo zose umaze gukora niyihe ndirimbo iguhora ku mutima abita loka niyo ndirimbo itajya imvamo kabisa kubera iki ni indirimbo nakoze mu mafaranga yanjye ya mbere nahembwe meza nyikora nta support natse ubundi mu busanzwe hari igihe ufite nk'abantu bagufashije bakaguha amafaranga make ukagenda uterateranya ariko nari nayakoreye ari ayo ngayo nyashora mu bintu byanjye numvise binshimishije cyane ni ikintu cyiza cyane kuba ukora umuziki ukanakubyarira n'inyungu ku ruhande ukabasha kubaho no gukomeza wa muziki wawe amasaha yo kujya kuri stage aregereje ubu urumva umeze gute ndumva ndi tayari kabisa ubu ndi excited cyane can't wait kuhagera turebe ukuntu bimeze indirimbo mwakoranye na Symphony ziraza kwiganza mu gihe muri concert naza tugomba kuzibaha okay yeah